N'abandi bose muzabasha kuntuma abaye akamwana abo mushaka bose byiza cyane kandi urakoze turagushimira kandi tugiye no gukora na boro ubwo batangire badufollowinge aba bana mubahe subscribe wowe uri kureba iyi video nutambuka utabaye subscribe kandi kindi mugenda muba following si bugera Instagram yitwa bayita Jamiliyoni cyangwa se waba uri umujamu uzi kwakinga waba ufite mu mutwe ameze nk'igihaza ngo yereta yayo amina bakarakoze cyane cawe cawe.